Shalom shalom bwoko bw'Imana, Yesu ashimwe cyane. Ndabakiriye muri iki gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Turi mu cyumweru cyo gusenga dusenya imyuka yose y'abadayimoni n'imbaraga zikuzimu zabujije ibisubizo byacu kutugeraho. Imana rero itugire neza twese kandi idukomeze muri iki cyumweru. Ndagusaba kugira ngo ukomeze kubana natwe muri iki kiganiro twise iminota 5 yo gusenga. Nkuko bisanzwe muragishikiza nanje Arsene Ndikumana. Twatanguye rero ku munsi wa mbere twiga ijambo ry'Imana turebera hamwe ijambo ry'Imana ari mu gitabo ca Daniel igice c'10 guhera ku murongo wa 12 kugeza kwa 13. Ubwo twasanze ko Daniel yafashe ibihe byo gusenga, arasenga yinginga Imana, hari ibyo yashakaga guhishurirwa, hari ibyo yashakaga kumenya, hari ibisubizo yarategereje kuwiteka. Ariko ijambo ry'Imana yatubwira ngo ubwo Daniel ngo yasenga ngo ku munsi wa mbere Imana yohereje ibisubizo, Imana yamurungikiye inyishu z'ibyo yari yasenze, y'ibyo yari yasabye Imana. Ariko bigeze hagati ngo hari abadayimoni, hari umwami w'Uperesi ngo yafashe ikirere afata ibisubizo bye ntibyamugeraho. Yesu adufashe bwoko bw'Imana. Biba ngombwa ko Imana yohereza marayika Mikaeli kugira ngo aze agwanye abo bami bari bafashe ibyo bisubizo bya Daniel kugira ngo bimushikire. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka rero nawe ko wasenze Imana iragusubiza, kuko ni kenshi twagiye dusenga, ni kenshi twagiye twinginga Imana tuyisaba ibintu runaka, ibintu bimara imyaka 2, imyaka 3, imyaka 10, igihe kinini ukibaza ese ni Imana itarashaka kunsubiza. Ariko reka nkubwize ukuri, birashoboka ko Imana yagusubije ibisubizo byawe, ariko Satani aza kukuvangira mu buzima bwawe, bituma ibyo watakambiye Imana utabashije kubibona. Niyo mpamvu iki cyumweru nifuza ko dusenga, dutakambira Imana, tubwira Imana ngo Mana, ibisubizo byacu turabishaka. Iyo utagwanye intambara yo mu mwuka, ugomeza gutekereza, ukomeza kurindira ibisubizo byawe ibyo wasabye Imana, ukibaza ngo Imana wenda yabitindije cyangwa se Imana ntiyagusubiza. Kumbe hari abazimu, hari abadayimoni, hari imyuka ikorera mu kirere yatwaye ibisubizo byawe. Ndagusaba uhagarare rugabo, ugwanye intambara yo mu mwuka, utsinde iyo myuka yose igwanya ubuzima bwawe. Iyo usomye mu gitabo cya Efeso igice cya 6 ku murongo wa 12, Bibiliya iratubwira ngo kuko abo tunigana atari inyama n'amaraso, ariko tunigana n'abakuru. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya iratwereka ko hari abantu tugwana nabo, hari intambara tugwana nazo, kandi ntabwo ari intambara zo mu buryo bw'umubiri, ni intambara zo mu buryo bw'umwuka. Iratubwiye ikintu kimwe hano ngo tugwana ngo n'abakuru. Yesu ashimwe cyane. Mu Gifaransa baravuga ngo car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations. Les dominations. Haleluya. Abakuru. Izi domination ni iki? Nagira ngo usobanure gatonya. Izi domination ni imyuka ikora ku musozi wa politike, ni imyuka ikora ku musozi wawe w'ubutunzi. Wagomba kuba warateye imbere, waragukiye mu mafinance, wagomba kuba warateye imbere mu bijyanye na education, wagomba kuba warateye imbere mu byo ukora muri ministere. Ariko hari imyuka ikorera mu kirere. Bibiliya Igifaransa yitse de domination. Iyo myuka ishobora gufata ikirere cyane, bigatuma by'ukuri ibyo ushaka kugeraho, haba muri politike, haba mu mafinance, haba mu bijyanye na education, bitagegwaho neza. Ugasanga icyo kirere cyarafunze, cyaba ikirere cyo gutera imbere mu mafinance, cyaba ikirere cyawe cyo kwiga amashuri ukagera kure, ugasanga ari imyuka yagiye gutera. Yesu adufashe bwoko bw'Imana. Iyo myuka turashaka kwisenya muri iki gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Ugasanga rimwe na rimwe imyuka ikorera mu bayobozi bayoboye ibihugu, bari muri politike,